Twongeye tubaha ikaze nshuti bakunzi ba BTN by'umwihariko abakunda ikiganiro umurage ukwiye wowe ushobora kwibaza umurage ukwiye uri mwiki. Umurage ukwiye haba harimo ibijyanye n'umuco nyarwanda aho dutaramirwa n'abana bakiri batoya primaire kuva mu wa mbere kugera mu wa gatandatu, abana bakatwereka ibyiza bazi bijyanye n'umuco nyarwanda mu gusakuza za kirazira, imigani miremire, imigufi, abana bagatarama bakivuga bakavugira inka n'ibintu byinshi twigira muri iki kiganiro. Wowe utazi ibikoresho bijyanye n'umuco nyarwanda nakubwira kuguma kuri BTN kugira ngo wirebere ibyiza biri mu muco nyarwanda. Ikiganiro mugezwaho nanjye uwaje neza Tina. Abanyeshuri ba Ruradeperi umurenge wa Shyogwe akarere ka Muhanga dukurikirana ikiganiro umurage ukwiye kuri BTN gikorwa na Tina. Ni nk'ikihe kintu ushobora kugira abana mungana batazi umumaro w'igisabo? Hari aho tugera umwana ukavuga ngo igisabo kimara iki, akavuga ngo igisabo n'umutako kuko kibona mu nzu. Ese nk'uwo ngo nawo uhamanya nawe hari umutako? Oya. Wavuze ko bagicundiramo amata. Yego. Amata avuye muzi ko bayita? Bayita ngo iki? Amacunda. Amacunda. Ni nk'iki ushobora kubwira ababyeyi bagukurikiye, abarimu, abushimira uvuga ko nyine bakufashije kubimenya? Nababwira yuko bamenya ko igisabo atari umutako ahubwo gifite akamaro, gicunda amata umuntu akabona amavuta. Ibyo ni byo wabwira nk'abana batabizi. Yego. Nta kindi wakongeraho? Umbwiye ko umubyeyi yakwigishije. Burya umubyeyi n'umwarimu nibo bigisha, sibyo ukamenya umuco nyarwanda. Kuko utegeye utagira ubushake ngo umwegere umubaze ibi bintu ntabwo wari kubimenya. Hari nk'abandi bana nabo bameze batita ku bintu. Ni nk'iki wababwira cy'ibyiza bijyanye n'umuco nyarwanda? Byiza bijyanye n'umuco nyarwanda ni uko menya ko iki ngiki bajyaga bagikamiramo kandi natari mbizi. Niba batanabizi bajye begera ababyeyi babo cyangwa abarimu babibasobanurire, kuko hari igihe wahura nacyo ukayoberwa icyo ari cyo. Nk'umuntu akaba yakubeshya atakira ngo ujyane ukajyana utazi icyo ujyanye icyo ari cyo. Arakoze cyane n'umwana w'umukobwa aravuze ati iki ni igisabo, avuga n'igisabo icyo cyakoraga ndetse n'inkongoro ati bayikamiragamo. Ati kandi abana badukurikiye batazi iki gisabo gikora, ukibona kimanitse iwanyu mu nzu jya ubaza umubyeyi wawe ati iki gikoresho cyakoraga iki, igisabo cyakoraga iki, agusobanurira icyo cyakoraga. Ntabwo igisabo ari umutako wo gushyira ku kabati, ahubwo igisabo nicyo bacundiragamo amata. Amata yavaga mu gisabo bayitaga amacunda, ariyo basobanuragaho amavuta y'inka bita ikimuri. Turakomeje rero kureba ibyiza bijyanye n'umuco nyarwanda, aho turi kumwe n'undi mwana w'umukobwa nawe hano ugiye kudusobanurira ku gikoresho cye afite hano. Wiriwe neza? Yego, murakoze. Nitwa Nigena Marie Louise, nkaba niga ku kigo cya Ruradeperi mu mwaka wa 6. Nkaba hano mfite inkangara. Iyi nkangara bayifashishaga bagashyiramo bakajya gutura nyine inshuti umwana wawe ukamujyana ukamutura ukacyifashisha. Wamuturaga washyizemo iki? Ibishyimbo, ibitoki. Ese iyi nkangara ikozwe mu biki? mu museke. Inkangara ikozwe mu museke? Niko bakubwiye? Ese ibi bintu kugira ngo bisobanukirwe ubizi ninde wabikwigishije? Ni ababyeyi n'abarimu. Ukaba bashimira cyane? Ndabashimira. Ikihe kintu ushobora kubwira abandi bana kijyanye n'ibyiza by'umuco nyarwanda? Nababwira ko bagomba kugendera ku muco gakondo, kuko ababyeyi bacu ba mbere babikoreshaga kandi nabyo ni byiza. Niba by'abanyamazungu ni byiza nabyo, ariko nabyo harimo ibitera indwara. Bagomba kugendera ku byacu byo mu Rwanda rwacu. Urakoze cyane. Ati ndacyabasobanurira n'ibindi, dusobanurire n'ibindi bikoresho ufite. Aka ngako ni agakono. Yiterure turebe iyo nkono nimba ari iyo. Ati iyi ni inkono. Ese inkono yawe ikozwe mu ki? Hari abantu batazi inkono icyari. Inkono ikoze mu ibumba. Ujya gukura ibumba mu gishanga, ukaza ukarikata, ukabumba inkono, wamara kuyibumba ukayanika. Wamara kuyanika ukayitwika.
warangiza hari umuntu utazenda umumaro w'inkono nk'abana badukurikiye, zana iyo nkono hino ahangaha turebe, iyi niyo nkono yawe. Hari nk'umuntu nyine umwana utazi kumva ngo ni inkono bikozwe mu ibumba, ese iyi nkono yawe ni igira uwuhe mumaro? Iyi nkono tuyitekamo kandi turacanayitekamo, dutekamo ibijumba, hari n'izo dutekamo imboga n'inyama zose tubitekamo nta kibazo, kandi biraryoha bikarusha n'ibyo mu isafuriya. Uyu mwana arakoze cyane, ngira ngo mwabyiyumviye. Ati iyi ni inkono ya kinyarwanda ababyeyi bacu bakoreshaga. Inkono yababwiye ko bayikura mu ibumba, ntabwo ari icyuma cyangwa igiti, ni ibumba, ni icyondo, si mu cyondo buriya cyo mu gishanga. Ati rero warangiza ukayibumba ukayanika, ugenda uyiha uko ushaka kuyikora, ukayigira nini cyangwa ntoya. Inkono ni iyi rero ababyeyi bacu batekagamo ya masafuriya y'abazungu ataraza. Iyi nkono ikaba iryoshya ibiryo nk'uko bivuze, kandi ibiryo byose dukenera bitekwa muri iyi nkono. Ati na n'ubu turacyayikoresha, turayitekesha. Mwana udukurikiye rero utazabona yenda ahantu kwa nyogokuru ukabona akantu nk'aka ngaka ukavuga ati iki ni igiki, iyi niyo nkono ya kinyarwanda batekagamo ibiryo byabo kandi bikaryoha. Wowe udukurikiye nagushishikariza kuzagira amatsiko yo kurya ibiryo byatekewe muri ino nkono. Dukomeje umuco nyarwanda nk'uko mubizi, tugera henshi hatandukanye. Uyu munsi mwabyiboneye kuva dutangira, turacyari muri Ruri ADPR mu karere ka Muhanga mu ntara y'Amajyepfo. Dukomezanyije n'ibikoresho bitandukanye. Hano hari umwana w'umukobwa nawe dusanze afite igikoresho agiye kudusobanurira, nk'uko bagenzi be hari ibyo bagiye batwigisha tutari tuzi, banadusobanurira. Wiriwe neza? Yego, nitwa Tuyisenge Amina, niga mu mwaka wa 6, mfite imyaka 13, niga ku kigo cya Ruri ADPR. Tugusanze hano upfukamye imbere y'iki gikoresho cyawe. Iki gikoresho gikora iki? Umumaro wacyo gikozwe mu kihe giti se? Bimeze bite? Uru ni urusyo barukoresha iyo barimo barasya amasaka. Bashaka iki? Bashaka inono. Iyi ni ingasire. Aya ni amabuye bashyishisha urusyo. Urusyo rukoze mu ibuye, barafataga bakarikora neza mu buhanga bwabo. Iyi ni ingasire bifashisha. Ushobora gusya tukareba wenda uko basyaga bashaka inono uvuze. Yego. Umwana w'umukobwa hano arimo gusya, arimo gushaka inono. Ati ni uko nguko basyaga ku rusyo n'ingasire, akafite hejuru arimo gukoresha akuba ku rusyo n'ingasire, arimo gushaka inono. Inono tuzi ko ari amasaka, ni ifu y'amasaka bakuragamo umutsima. Umutsima wavagamo uzi ukuntu bawitagamo? Yego. Bawitaga guki? Bawitaga rukacarara. Ese uwo mutsima waba warawuriye? Narawuriye. Uraryoha? Yego. Niki wabwira nk'abana batarawurya batazi n'ibi bikoresho? Nabashishikariza kwegera abanyokuru babo cyangwa sokuru babo bakabibereka. Ese wowe ninde wegereye wakwigishije ibi byose? Ni nyogokuru. Nyogokuru wawe arabikora, arabizi, arabikoresheje, ukamubaza ati iki ni igiki? Yego. Nta kiri gikoresho waba uzi afite se wamubajije? Iyi ngiyi ni inkoko bayikoresha iyo barimo barasya, hakajyaho inono. N'iyo inkoko yashaje ufata urukoma ukarubabura ukaruterekaho. Ibyo byose nibyo yakwigishije? Yego. Niki wabwira nk'abantu bagira inama ndetse n'abantu mu gukomera ku muco nyarwanda n'ibyiza byawo? Cyo nabashishikariza ni ukwegera abana, ni ukwegera abanyakuru babo bakabibereka, bakabashishikariza umuco nyarwanda, kuko umuco nyarwanda ni mwiza. Ngira ngo murabyumvise rero, uno mwana w'umukobwa atweretse urusyo kera nirwo bakoreshaga barimo gushaka inono. Ngira ngo mwabyumvise, ni amasaka atukura, ifu yayo yavagamo yari inono. Barimo gushaka gukuramo umutsima, barishaga ibishyimbo, imboga, nk'uko mwabibonye hari wari ubifite ku mbehe. Abana rero bati ibi byiza byose tubyigishwa n'ababyeyi ndetse n'abarezi. Ati turabashimira kandi tubaburakira gukomeza ababyeyi batwigisha ibyo tutazi, kuko kutamenya umuco nyarwanda ni ukuzimira mu gihugu cyacu, ugasanga nta muco uturanga kandi igihugu kirangwa n'umuco. Reka rero dukomeze twirebere ibyiza biri muri iki kigo cya Ruri ADPR bijyanye n'umuco nyarwanda. Vision BTN yadusuye hano ku kigo cya Ruri ADPR kibarizwa mu murenge wa Shyogwe, akarere ka Muhanga, aho abana bamaze kutwereka
ikinamico aho twabonye ibikoresho bitandukanye abakurambere bakoreshaga mu muco nyarwanda. Gahunda irakomeje muri aka kanya, reka twumve imbyino baduteguriye ya sibo y'umuco nyarwanda ikorera ku kigo cya ADPR. Hanyuma turaza kwinikiza igitaramo. Mu gitaramo hakorerwa imirimo itandukanye, harimo imigani, harimo ibisakuzo n'ibindi. Reka twumve iyo ndirimbo hanyuma turi bwinikize igitaramo mu kanya. Tugiye kubaririmbira indirimbo twahimbye yitwa Rwanda ahogoye naraza. Twarayihimbiye twebwe ubwacu, twiga mu mwaka wa 6. Rwanda wahogoye naraza, Rwanda wahogoye naraza, reka nze nkurate nkuteteshe ubushira agahinda. Iwacu si kure cyane, iwacu si kure cyane, ko wagize neza aye shira agahinda. Rwanda wahogoye naraza, Rwanda wahogoye naraza, reka nze nkutake mama isi yose kumenye. Iterambere n'amahoro, iterambere n'amahoro byarakwamamaje aye shira agahinda. Bamaze kuturirimbira indirimbo, reka dusabe uri buze gusoma yigire hano hafi, hanyuma twumve ko azi gusoma neza ikinyarwanda, akoresha utwatuzo nk'umunyarwanda usobanutse. Mwiriwe, amazina yanjye nitwa Iradukunda Patrick, nkaba ngiye kubagezaho umwandiko witwa Itorero ry'Igihugu n'Amatorero Ndangamuco. Itorero ry'Igihugu n'Amatorero Ndangamuco bifite uruhare runini mu kwimakaza umuco nyarwanda n'indangagaciro. Itorero ry'Igihugu ni urwego rugamije gukangurira abanyarwanda uburere mboneragihugu, rigamije kwimakaza uburenganzira bwa muntu, demokarasi, imiyoborere myiza, kwiteza imbere mu bukungu n'izindi ndangagaciro. Itorero ry'Igihugu ritanga umusanzu mu gufasha gukemura ikibazo cy'imyumvire n'imyitwarire no gufasha guhindura imikorere idashimishije hashingiye ku muco nyarwanda. Itorero ry'Igihugu si gahunda y'amahugurwa gusa, ahubwo rigamije no gutoza umunyarwanda kuba umusemburo w'impinduka nziza. Mu itorero abanyarwanda bigiramo imyitwarire iboneye no kutaba ibigwari, biyibutsa za kirazira, bagahugurwa ku bijyanye n'imiyoborere myiza, guharanira kuba intwari, kwanga ubuhemu, gufatanya n'abandi mu gukemura ibibazo no kwirinda ubugambanyi. Intore rero ni zo musemburo w'impinduka nziza mu ngeri nyinshi z'ubuzima bw'igihugu, imibereho myiza y'umuryango n'iterambere. Ni byiza ko abanyarwanda bagira ubumenyi n'ubumenyingiro bituruka ku mashuri yaba ay'incuke, abanza, ayisumbuye n'amakuru. Nyuma y'ibyo hagomba kwiyongeraho imyitwarire igendanye n'umuco n'indangagaciro zikwiye kuranga umuntu w'inyangamugayo. Ni ngombwa kwimakaza kirazira zijyana n'indangagaciro, abiga bakamenya ko kizira kwica, kwiba, gusebanya, gutukana, kugira umwanda, kwivangura, kutumvira, kugira ubusambo, kudakora imikoro wahawe, gutererana abari mu kaga, kugira ubusambo, kurenganya abo uyoboye n'ibindi. Mu Rwanda kandi dufite n'amatorero ndangamuco. Ayo matorero ndangamuco afasha kwimakaza umuco wo gutarama no guhiga nk'imwe mu nzira nziza zo kugaruka ku isoko y'umurage w'u Rwanda no kuwuhesha agaciro. Ni amatorero asusurutsa abitabira ibitaramo mu mbyino n'imihamirizo gakondo byo mu duce dutandukanye tw'igihugu. Usibye itorero ndangamuco ry'Igihugu urukerereza, hari n'andi matorero anyuranye afasha mu kwimakaza umuco nyarwanda binyujijwe mu mbyino n'indirimbo.
ubu amatorero amaze kumenyekana cyane ni Inganzo Ngari, Inayoberana n'andi menshi. Ayo matorero rero agira uruhare runini mu kumenyekanisha u Rwanda mu maserukiramuco mpuzamahanga yitabira. Usibye rero kuba amatorero nk'aya afasha mu kumenyekanisha umuco nyarwanda, anafasha abayagize kwiteza imbere bagashobora kwigirira akamaro no kukagirira imiryango yabo. Aya matorero ndangamuco yunganira itorero ry'igihugu mu kwimakaza umuco gakondo n'indangagaciro nyarwanda. Murakoze. Umwandiko wa Ruhu. Amashyi menshi kuri Patrick ku mwandiko mwiza amaze kudusomera, kandi ni umuhanga, abikoze neza. Muri aka kanya rero tugiye gukurikizaho igitaramo. Turagira ngo ababishinzwe binikize igitaramo, hanyuma ibirori byacu bikomeze. Murakoze. Dukurikire igitaramo. Murabona ko intango imaze guterekwa, hanyuma bagiye kugaragaza neza umuco wacu, ibyarangaga umuco nyarwanda mu gitaramo. Muraho bana ba? Yego sogoku. Rero murabona tugiye gutarama nk'uko ba sogokuruza babikoraga. Yego sogoku. Ese muzi bari bigize igitaramo cya ba sogokuruza ra? Yego sogoku. Ese ninde wambwira bimwe mu bigize igitaramo cya ba sogokuruza? Nkaho wowe mbwira ntumve. Nawe mbwira ntumve. Ninde wundi wambwira? Nawe mbwira ntumve. Nawe mbwira ntumve. Murekeraho. Ngo nawe mbwira ntumve ko ubizi. Sinumva se mubizi ahubwo. Rero harya mwambwiye ngo muzi n'ibisakuzo. Yego sogoku. Ngaho rero nimutangire mumbwire ibisakuzo ntumve. Sakwe anje. Somakere. Kagaramiye inzira. Igikongorwa cy'igisheke. Sakwe. Somakere. Ndakuruma ndakuruta. Umusatsi. Kime. Ngicyo. Uruyuki. Sakwereya. Tabara sogokuru bamuteye umunigo. Sakwereya. Kurya nanjye magarare hakuno turatabeza. Ngicyo. Amenyo. Sakwisi. Somaderifi. Ngiye mu ishyamba murane nkitagira amata. Intare. Sakwisi. Somaderifi. Nagutera uruhehe rudatokorwa. Malariya. Kime. Ngicyo. Sida. Sakwe joye. Soma Jesse. Cyambara imbari cyambaye mu munani. Ikigori. Sakwe joye. Soma Jesse. Mama yasize abugeze mba nguhaye. Amandazi. Kime. Ngicyo. Ubutimbye bw'ifuku. Nuko bana ba, sinumva se mubizi. Ngaho rero nimumbwire n'imigani migufi ya muzi. Ababiri bishumwe. Ababiri nta mugabo. Igiti kigorodwa. Amazi. Agakono gashaje karyoshya imboga. Agafuni kaba garusha uti. N'akarenge.
igiti kigororwa kikiri gito. Kikiri gito. Akebo kajya iwa mugarura. Rero nuko bana banje, ngaho rero ni bande bambwira za mvugo zinoze zitari iz'abubu. Nibavuga ntago muzi. Bavuga ntabwo muzi. Nibavuga sister. Bavuga mushiki wanjye. Nibavuga mere. Bavuga mama. Nibavuga ndi ku nkoni z'ubugome. Bavuga nta kintu mfite. Nibavuga gukwamira geto. Bavuga kuguma mu rugo. Nibavuga wakotoye. Bavuga wasebye. Nibavuga pere. Bavuga papa. Nibavuga vi. Bavuga muzehe. Nibavuga natamuzi. Bavuga ntamuzi. Ucisheni. Bavuga kugenda. Nibavuga kujya mu kinya. Bavuga gusinda. Nibavuga icyuki. Bavuga umukobwa mwiza. Nibavuga amabebi. Bavuga abakobwa. Bavuga ikeje. Bavuga inkweto. Nibavuga umusani. Bavuga inshuti. Nibavuga agatigito. Bavuga kubyina. Nuko bahana ba nimutahe tuzasubira. Barakoze cyane aba banyeshuri barangije kutugezaho ibijyanye n'igitaramo, yaba imigani migufi ndetse n'ibisakuzo. Muri aka kanya rero turagira ngo dukurikizeho imikino gakondo, kuko abakurambere bacu iyo bizihirwaga barakina. Rero imwe muri iyo mikino gakondo niyo tugiye kubereka, ntabwo twayibereka byose ariko reka tubasogongeze. Murakoze cyane. Emeze rero tugiye kubereka imikino gakondo kera bakinaga. Harimo imwe muri iyo ngiyo iyo bagiye gukina no gukinga inkoni no gukirana, ariko hari n'indi. Hari ugukinga inkoni, hakaba gukirana, hakaba gusimbuka, hakaba no gukina urukiramende, gusimbuka urukiramende, hakaba no gukina ikibuguzo. Niyo ngiyo. Vuga kuri gukora nabuze icyo mvuga naga. No gukirana kw'imico gakondo.
bikaba ari ibyo ngibyo twari twaritoje gukora twateguye akaba turangije dusoje murakoze. barakoze cyane aba banyeshuri bamaze kutwereka imikino gakondo, harimo gukirana, harimo gukinga inkoni. Iyi ni imikino abakurambere bakoreshaga mu gihe babaga basubitse imirimo, bakitsa imirimo, barinezezaga, bagakirana, bakabyina, bagakora ibintu bitandukanye bijyanye no kwishimisha mu muco nyarwanda. Rero gahunda yari duteranije aha ngaha, mbere yo gucutsa turasaba ababyinnyi bacu baze hano batubyinire indirimbo dusoza. Twari kumwe na BTN yari yasuye ikigo cya ADEPR, njyewe waruyoboye gahunda nitwa Bizimana Rusimbana Meshake. Murakoze, reka dusabe babaririmbyi baze baducishirizeho imbyino hanyuma ducutse. Murakoze cyane. turabashishisha kandi turavana umuntu. Henyirahinga, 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 henyirahinga. Sana umusembura twinywere, sana umusembura twinywere, sana umusembura twinywere, sana umusembura twinywere. Henyirahinga, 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 henyirahinga. Sana umusembura twinywere, sana umusembura twinywere, sana henyirahinga, henyirahinga, henyirahinga. Ngo turabashishisha kandi turahavana umuntu. Henyirahinga, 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 henyirahinga. Sana umusembura twinywere, sana umusembura twinywere, sana umusembura twinywere, sana umusembura twinywere. Henyirahinga, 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 henyirahinga. Iye urakahirewe, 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 agashingenyi, iye urakahirewe, agashingenyi, iye urakahirewe, agashingenyi, iye urakahirewe, agashingenyi. Nteho ugatonde, heho ugacuma, mama ukihorere, ukihorere, ukihorere nyine. Urakahirewe, agashingenyi, nteho urakahirewe, agashingenyi. Nteho ugatonde, heho ugacuma, ukihorere, ukihorere, ukihorere nyine. Urakahirewe, agashingenyi. Nteho urakahire, utakazi kamutonde, kuzuru mama, mama ukihorere, ukihorere nyine. Urakahirewe, urakahirewe, ugatonde, ugacumacume, ukihorere, ukihorere, ukihorere nyine. Urakahirewe, agashingenyi, urakahirewe, urakahirewe, agashingenyi. Ugatonde, ugacumacume, ukihorere, ukihorere, ukihorere nyine. Urakahirewe, urakahirewe, urakahire,
urakazi kamutonde kuzuruma mama mukihorere ukihorere nyine urakaye we agashinge ye urakaye we agashinge nyine urakaye we agashinge nyine urakaye we agashinge ye urakaye we agashinge nyine urakaye we ngo rero nkuko mwakomeje kubibona turi kugenda tugana ku musozo w'ikiganiro umurage ukwiye, aho twari turi mu karere ka Muhanga mu ntara y'Amajyepfo. Twari mu kigo cya Ruri ADPR, twagize amahirwe yo kubana n'umwe utoza aba bana mu byo berekanye bijyanye n'umuco nyarwanda. Agiye kutwibwira atubwire icyo abona abana b'u Rwanda bazageraho ejo hazaza mu bijyanye n'umuco nyarwanda. Mwiriwe neza. Mwiriwe neza Tina. Nitwa Bizimana Rusimbana Meshake wa Sebicuriro wa Rusimbana wa Muhimuzi wa Rubumbira wa Sunzu. Rero nkuko maze kubabwira ndi umutoza ku rwego rw'akarere ka Muhanga, ariko by'umwihariko nkaba n'umurezi kuri iki kigo cya Ruri ADPR. Bonye mu bijyanye n'umuco nyarwanda uko bana ba presence bino byose ni wowe ubibatoza nk'intore. Ni isibo dutoza kuri iki kigo cya Ruri ADPR. Isibo yitwa isibo y'umuco nyarwanda, aho twigisha abana umuco wa kinyarwanda, ibyo abakurambere bacu bakoraga, ariko cyane cyane tukabisanisha n'itorero ry'igihugu, kuko mu itorero niho twavomaga ibijyanye n'umuco nyarwanda. Muzi ko mbere y'ubukoroni, mbere y'umwaduko w'abazungu, hari itorero, hanyuma umuzungu aje, abakoroni baje, itorero risa n'izimanganye riribagirana. Ariko turashimira Perezida wa Repubulika His Excellency Paul Kagame wagaruye itorero mu mwaka w'ibihumbi 2007, yongera kuzana itorero mu Rwanda, ku buryo umunyarwanda wese, abakuru n'abato bose bagomba guca mu itorero, cyane cyane kugira ngo tuhavome wa muco nyarwanda. Wowe nk'umuntu uri mu myaka mikuru ukuze, wowe iyo utoje aba bana, ese ubona aba bana babikunze? Kuko iyo ugiye gutoza umwana umutoza wenda hari aho abihereye, ese mujya kubatoza bitangiriye hano mu kigo cyangwa no iwabo mu ngo hari ikintu baza bafiteho kugira ngo mubazamure mubahe fondasiyo nziza ijyanye n'umuco nyarwanda? Ntibibagora iyo mwatangiye kubatoza? Ntabwo bitugora, kuko umuco uhera mu rugo, nicyo gicumbi gikuru cy'umuco. Hanyuma kubera ko abantu bamaze kumenya akamaro k'umuco ndetse batojwe mu ngeri zitandukanye, mu ngeri nyinshi, abana iyo bageze hano ku kigo turabigisha, tukabaha ubumenyi busanzwe, ariko byibuze rimwe mu cyumweru ku munsi wa gatanu dufata byibuze isaha imwe n'igice kugira ngo tubashe kubatoza. Mu kubatoza rero twibanda ku ndangagaciro z'umuco nyarwanda ndetse na za kirazira. Indangagaciro nizo twimakaza mu muco wacu w'abanyarwanda, za kirazira nazo tukazikumira. Niba tuvuze ngo kirazira kuba umunebwe, abana bakamenya ko kizira. Nimba tuvuga ngo kirazira kwiyandarika, abana bakamenya ko kizira. Ibyo byose ni ibidufasha kugira ngo tubashe kubaka umunyarwanda muzima uzagira icyo azimarira ejo hazaza. Ni nk'ihe nama ushobora guha abarezi, abarimu, yenda batumva ko abana bajya mu bintu by'umuco nyarwanda, nk'abarimu muri rusange? Abarimu muri rusange, baba ari abarimu dukorana, ibyo twabigize umuco kuri iki kigo cya Ruri ADPR kibarizwa mu murenge wa Shyogwe, karere ka Muhanga. Nubwo abana tubaha ubumenyi butandukanye, ariko burya ubumenyi bushingira ku muco, kuko tudafite umuco wacu wazimira, ugasanga urazimye. Dufashe ya mico y'abanyamahanga nk'imwe dukunda kubona hanze y'iki gihugu cy'u Rwanda, imico idahesha umunyarwanda agaciro. Kandi ngo burya umuco ni uranga igihugu. Umuco niyo soko tuvomamo kugira ngo tubashe kubaka wa muco wacu nyarwanda, akaba ari wo muco tuvomamo
kugira ngo tubashe kurera abana bazagira icyo bazamarira igihugu n'ejo hazaza h'u Rwanda hakazaba heza, kuko igihugu kidafite umuco kirazima. Reka tugushimire kandi tukubwira ngo ukomeze umurava kugira ngo aba bana bakiri batoya bazagere ku myaka yawe ugezeho nabo biyumvamo umuco nyarwanda ndetse babyigisha n'abandi. Ndagushimiye cyane. Murakoze cyane Tina, sinasoza ntababwiye kuko gahunda y'itorero ry'igihugu ubu rigiye gushinga imizi mu kagari ndetse no mu mudugudu. Aho ngaho urasanga ko abanyarwanda bose bazabarizwa mu masibo agera kuri 6 bijyanye n'imyaka yabo. Hari abo tuzita ngo ni abana batoya bafite imyaka mito, abo twita ibisage, hakaba abo tuzita imbuto, hakaba abazitwa indirira, hakazaba abandi bari mu masibo atandukanye, harimo inararibonye n'ingoboka rugamba. Ayo ni amasibo twese tuzabarizwamo nk'abanyarwanda mu gihugu cyose, dushingiye kuri wa muco wo kubaka itorero no kubaka umunyarwanda muzima. Iyo niyo gahunda turimo dutegura ndetse dufashijwe n'ubuyobozi bukuru bw'itorero ry'igihugu kugira ngo itorero rihere ku mudugudu, kandi haba ku mudugudu no ku kagari niho tuzubaka neza za ndangagaciro n'umuco nyarwanda kugira ngo twese icyo kivi tugiterure hamwe kugira ngo ejo hazaza h'u Rwanda hazabe heza. Murakoze Tina. Murakoze cyane, turabashimiye. Murakoze cyane. Angira ngo rero murabyiyumviye ati rwose turashaka gushyigikira umuco nyarwanda, ati turashaka ko abana bakiri batoya nabo bakura bakagera aho tugeze bazi umuco nyarwanda. Mwabyiyumviye rero umutoza w'aba bana ibyiza biri imbere ndetse n'ibyo abana bamaze kugeraho biga muri Ruri ADPR ni byiza. Nkawe muyobozi udukurikiye, munyeshuri, mwarimu, nagushishikariza kugaragara mu muco nyarwanda kuko igihugu kitagira umuco nyarwanda kirazima nk'uko babivuze. Yagize amahirwe yo kubana n'umuyobozi w'ikigo cya Ruri ADPR, agiye gutangira atwibwira, anatubwire uburyo ashyigikiye umuco nyarwanda mu kigo cye, anaza kugira inama abayobozi bayobora ibindi bigo by'amashuri. Mwiriwe neza? Mwiriwe. Twageze ku kigo cyanyu, twabonye byiza byinshi bijyanye n'umuco nyarwanda. Ese tunabashimira ko mwana twakiriye, ese ni nk'ikihe kintu wowe wumva kiguha imbaraga zo gushyigikira umuco nyarwanda mu kigo cyawe, ubwira abadukurikiye unabivuga amazina yawe? Murakoze cyane. Nitwa Ndagijimana Leonard, ndi umuyobozi w'ishuri ribanza rya Ruri ADPR riherereye mu murenge wa Shyogwe, akarere ka Muhanga. Twashimye ko mwaje kugira ngo murebe ko natwe hano ku ishuri ribanza rya Ruri ADPR tutasigaye inyuma, dufite itorero kandi mu itorero twigiramo ibijyanye n'umuco nyarwanda, by'umwihariko twibanda ku ndangagaciro z'umuco nyarwanda ndetse na kirazira. Iyo turi hano ku ishuri, umuco tugomba kutoza abana. Tunashimira Perezida wa Repubulika we wagaruye iki gikorwa cyiza cyo kugira ngo hagarukeho itorero ndetse ntibihere hejuru, ahubwo bikamanuka bikagera no mu banyeshuri, bikagera mu bigo by'amashuri. Hano ku ishuri ribanza rya Ruri ADPR dufata igihe rimwe mu cyumweru, aho dufata umwanya w'isaha yo gukunda igihugu, tukigamo indangagaciro ndetse na kirazira by'umuco nyarwanda. By'umwihariko abanyeshuri barabikunda kuko dusa naho turi mu nkengero zo mu mujyi, aho usanga abana bamwe hari ibikoresho batazi. Iyo turi mu iryo torero tutoza abana ibyarangaga umuco nyarwanda, tugatoza abana kirazira n'umuco nyarwanda, ndetse tukanabigisha ibikoresho byakoreshwaga mu muco nyarwanda, tukavuga ngo umuco ntugacike, ahubwo tuwusigasire, by'umwihariko mu ishuri rya Ruri ADPR. Aho ngaho tubifashwamo n'abarezi ndetse n'ababyeyi, aho bumva icyo gikorwa dukora bakakishimira, kuko ababyeyi usanga umuco ugenda usa naho ucika, ariko ababyeyi iyo bumvisha amakuru, umwana akaza akavuga ngo twize umuco nyarwanda, indangagaciro, hari ibyo twakuye ku ishuri, twize ibisakuzo, twize uko bakiranaga, twize
ibitandukanye ababyeyi barabyishimira ku buryo banavuga bati icyo gikorwa tugishyigikira. By'umwihariko rero abana ba Ruri ADPR uyu mwanya barawukunda kuko bavomamo ibijyanye n'umuco ndetse bagatozwa nk'intore kugira ngo barusheho gusigasira umuco nyarwanda. Nkaba narangiza shimira abana bo ku ishuri ribanza rya Ruri ADPR ndetse n'abarezi dufatanya, ndetse nanakangurira abandi bayobozi b'ibigo by'amashuri ndetse n'abarimu, kuko umuco uhera mu rugo nk'uko dusanzwe tubizi, ariko kuko uyu muco ugenda ucika, twebwe nk'abarezi tureberera igihugu cyacu, dutoza abana umuco nyarwanda, tubigisha gusoma, tukabigisha ibikoresho bagenda babyigira mu masomo atandukanye. Numva twabishyigikira kugira ngo umuco nyarwanda dukomeze tuwusigasire, bityo abana bacu bazakure bazi ibyarangaga umuco nyarwanda ndetse banabishyigikira. Murakoze cyane. Urakoze cyane, katugushimire kandi tubabwira ngo mukomeze mugire imbaraga zo gutoza aba bana b'u Rwanda umuco nyarwanda, kugira ngo nabo bamenye aho u Rwanda rwavuye n'aho rugeze mu bijyanye n'umuco nyarwanda. Ndagushimiye cyane. Murakoze cyane. Iyo ni intego yacu, tuzakomeza gusigasira umuco nyarwanda. Murakoze. Amahirwe yo kubana n'umuyobozi wa Ruri ADPR, atubwiye byinshi, akanguriye ahugura abwira n'abandi bayobozi b'ibindi bigo bitandukanye byo mu Rwanda, ati mukangure aba bana bakunde umuco nyarwanda, kuko kwibagirwa wa muco nyarwanda ni ukuzimira tukishinga imico y'abazungu batuzanyemo, n'ibyari bikwiriye. Ati ahubwo twigisha abana bakiri batoya bazamuke biyumvamo ko ari abana b'u Rwanda. Ngiye rero ubagezaho iki kiganiro ni Waje Neza Tina, nkuko mbagerera ahantu henshi hatandukanye ku bigo by'amashuri biri mu Rwanda bitandukanye, tukabagezaho ibijyanye n'umuco nyarwanda, tukabereka uko abana bari mu bigo by'amashuri abanza ya primaire ndetse n'inshuke uko baba bameze mu muco nyarwanda. Mukomeze kugira ibihe byiza rero, mwari kumwe nanjye Waje Neza Tina. Abanyeshuri ba Ruri ADPR umurenge wa Shyogwe, akarere ka Muhanga, dukurikirana ikiganiro